Yes, nyemerera nguhe ikaze ku bigenda bikomeza gutangazwa kuri uyu mubumbe wa gatatu dutuye uturutse ku zuba, aho ubuzima bw'ibyamamare buba ku karubanda kandi aho kugera ku ntsinzi bisaba kwiyuha akuya. Umunyamakuru Rugaju Reagan ku gasongero k'inzozi ze. Umunyamakuru Rugaju Reagan akaba ari umunyamakuru wa RBA, by'umwihariko mu kiganiro Urubuga rw'Imikino niho yamenyerewe cyane ndetse niho azwi cyane, kuko uyu munyamakuru akunzwe n'abatari bakeya baba bo mu Rwanda ndetse no mu mahanga, bitewe n'ubusesenguzi bwe buba bwuzuyemo ubuhanga, dore yuko ari umwe mu bahanga igihugu cy'u Rwanda gifite mu gusesengura umupira w'amaguru. Uyu munyamakuru rero Rugaju Reagan akomeje kugenda agera kuri byinshi bigiye bitandukanye, ndetse akaba ari ibintu bishimishije, dore yuko nawe agenda arushaho gutangaza yuko yishimira ibintu akomeje kugenda ageraho, nawe atateganyaga yuko aho ageze uyu munsi yaba ahageze. Uyu munyamakuru rero mu minsi ishize nibwo yaje kubona ibyangombwa bimwemerera gutoza umupira w'amaguru, dore yuko amaze iminsi itari mikeya yihugura cyangwa se yiga ibyerekeranye no gutoza umupira w'amaguru, dore yuko n'ubundi igihe kitari gitoya akimara ari gusoma ibyerekeranye n'umupira w'amaguru ndetse na politiki. Umunyamakuru Rugaju Reagan akaba akomeje kugenda avugisha abatari bakeya bavuga bati uyu ni urugero rwiza rw'umusore cyangwa se ni umwe mu bantu bakomeje guha inspiration, bakomeje guha icyitegererezo urubyiruko, dore yuko akomeje kugenda agaragaza imyitwarire myiza ndetse n'imikorere myiza n'iterambere, ku buryo aba afite ibintu byinshi byo kubwira urubyiruko ndetse n'inama abagomba kubaha. Niyo mpamvu rero natwe twavuze tuti reka tubazanire byinshi kuri uyu munyamakuru, ubundi mukomeze kugenda mugira byinshi mumumenya. Uyu munyamakuru rero akimara kwiga cyangwa se Rugaju Reagan akimara kwiga amashuri yisumbuye nk'abandi bantu bose bashoje amashuri yisumbuye, yatangiye gushakisha amafaranga, dore nuko yakoze igishoboka cyose akagenda ashakishiriza akazi ahantu hatandukanye, aho byageze naho yimukira mu gihugu cya Kenya gushakishiriza y'amafaranga, ariko bikarangira nanone bidakunze, akagaruka mu Rwanda agakorera ibitangazamakuru bigiye bitandukanye, kugeza naho yisanze kuri RBA, radiyo nkuru y'igihugu, akaba ubu ngubu ari umunyamakuru wa radiyo nkuru y'igihugu RBA, ndetse akaba ari umwe mu bayobozi ba Kigali Universe, ndetse akaba afite n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye bimwinjiriza amafaranga. Uyu Rugaju Reagan rero akomeza kuvuga yuko kubikunda, kubiha umwanya ndetse no kwishimira ibyo ukora, ubundi ukanyurwa, ugapfukama, ukanasenga, ari kimwe mu bintu by'ingenzi rero bishobora gutuma ugera ku ntsinzi, ndetse akaba akomeza kugenda agira abantu inama yo gukora igishoboka cyose ntibacike intege, bagakora igishoboka cyose, dore yuko kugera ku ntsinzi bisaba kubiharanira, bisaba gukora cyane. Umunyamakuru rero wishimiwe n'abatari bakeya hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga, yakomeje gutangaza abatari bakeya bitewe n'ubuhanga bwe mu gusesengura umupira w'amaguru, ariko nanone imibereho, ibiganiro bye n'ukuntu aha abantu batandukanye inama bikomeza kugenda bishimisha abantu benshi cyane, dore yuko aho hajya hose mu gihugu, yaba ari mu ntara zose z'igihugu, uba usanga uyu munyamakuru Rugaju Reagan bamuzi kandi bamukunda. Abenshi ntibatinya no kumugabira inka, ntibatinya kumuha ibintu bitandukanye, bamwereka urukundo batari bakeya, bitewe n'uko adasesengura umupira w'amaguru gusa, ahubwo n'inama atanga ndetse n'imyitwarire ye, dore yuko ari n'umunyamakuru usenga, akaba yubaha abandi bantu cyane, bituma bagenda barushaho kumukunda. Uyu munyamakuru rero gukora cyane byamugejeje ku gasongero k'inzozi ze, dore yuko ubu ngubu ari umwe mu banyamakuru bafite amafaranga menshi, bitewe n'uko akora, agakora igishoboka cyose kugira ngo abashe gutera imbere. Uyu rero umunyamakuru Rugaju Reagan ukomeje gushimisha abatari bakeya, nawe yanyuze mu bigoye kandi bibabaje, ariko biza kurangira ageze ku gasongero k'inzozi ze. Wakibaza rero ngo uyu munyamakuru Rugaju Reagan ubundi uku gutera imbere kwe ari akamaro bifitiye abandi bantu. Uyu munyamakuru rero ni umwe mu bantu b'imfura cyane kandi bafasha abandi. Rero kugira ngo ubyumve neza, waba wibuka Gilbert, uyu mwana ukiri mutoya wakunze kumenyekana ku mbuga nkoranyambaga asesengura umupira w'amaguru, azi abakinnyi bagiye batandukanye baba aba hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Uyu Rugaju Reagan ni umwishyurira ishuri ndetse amufata nk'umwana we, dore yuko ibintu byose ari we ubimufasha. Uyu Gilbert rero yakomeje kugenda avugwa cyane, aho yakomezaga kugenda agaragara mu itangazamakuru nk'umwe mu bana bazi gusesengura cyane, ndetse amazina menshi y'abakinnyi bakina hano muri shampiyona y'u Rwanda. Rwanda, ukabona yuko yashimishije abatari bakeya. Kandi nanone wakibuka uwitwa Pirate cyangwa se uwitwa Ndimurukundo Elize, uzwi cyane muri Gen-Z Comedy, uzwiho gusetsa abantu ndetse akabasetsa cyane imbavu zikahagendera. Uyu rero Pirate wo mu karere ka Musanze yazanwe na Rugaju Reagan i Kigali, niwe wamuhaye icyerekezo cy'ubuzima, amuhuza n'uyu bita ufasha guhura na Merci Fally Merci. Uyu muramuzi cyane, niwe uhagarariye Gen-Z Comedy. Uyu Rugaju Reagan rero muri kumva yuko niyo bigeze gufasha abantu aritanga cyane, dore yuko ari n'abantu benshi yagiye afasha cyangwa se yagiye afasha kubona akazi muri Kigali Universe n'ahandi yagiye atandukanye. Agira umutima mwiza, ni umusore w'imfura cyane kandi ufite ibintu byinshi aba yakigisha abatari bake. Abantu benshi rero bakomeza kugenda bagaruka bati uyu Rugaju Reagan ni umwe mu bantu bavuga igihe kirekire kandi bakavuga byinshi, na ariko nawe yakomeje kugenda atangaza yuko akurikije umwanya asoma n'umwanya biha no kubikunda, ahubwo umwanya wo kubivuga umubana mukeya. Niyo mpamvu ahanini uba usanga abantu bavuga ngo araganira bikabije, nuko rero aba yasomye ibintu byinshi cyane, aba afite ibintu byinshi byo kubwira abantu. Mu minsi itari mikeya rero mwumve, kugira ngo rero wumve neza ibigwi ndetse no gutera imbere k'uyu munyamakuru Rugaju Reagan, mu minsi mikeya ishize mwabonye yuko na nyakubahwa Perezida wa Repubulika yamuhaye invitation, yamutumiye akajya gusangira nawe ndetse akaza kwifotozanya nawe. Mwabonye yuko amafoto ye ari kumwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika yakomeje kugenda acaracara ku mbuga nkoranyambaga, ndetse akaba ari ibintu yishimiye nawe ubwe. Uyu munsi akaba ari ibintu akomeje kugenda yishimira, akaba ari bimwe mu bintu akomeje kugenda yishimira. Ikindi kintu rero wamenya kuri uyu munyamakuru ukunzwe n'abatari bake ya Rugaju Reagan, nuko buriya ari inshuti ikomeye cyane y'uwitwa Israel Mbonyi, ndetse akaba amukunda cyane, akunda n'indirimbo ze, rimwe na rimwe iyo byabaye ngombwa ko amufasha n'ubundi aramufasha. Uyu munyamakuru Rugaju Reagan rero nuko yagiye nawe agenda agera ku gasongero k'inzozi ze, nuko yagiye agera ku iterambere, nanone ukabona yuko yakomeje kugenda afasha abatari bakeya, bamwigiraho byinshi, bamwigiraho kwihangana ndetse no gusenga, dore yuko nawe yanyuze mu bigoye kandi bibabaje, ariko bikaza kurangira abinyuzemo neza, akabyitwaramo neza. Ubu ngubu akaba ari umwe mu banyamakuru wavuga yuko ari intangarugero hano mu Rwanda. Reka rero nanjye twakomeza kugenda twibaza, ubundi ukimara kumva iyi nkuru y'uyu Rugaju Reagan n'irihe somo wasigarana? Nk'uko Rugaju Reagan rero yabivuze yuko bisaba kwihangana, kubikunda, kubiha umwanya ndetse ukanabikora udacitse intege. Natwe twamwigiraho kwihangana ndetse no gutegereza, ubundi ugakora ibintu ukabikorana umwete umunsi ku munsi, ubundi ibyo ugomba kubugeraho mu minsi itari mikeya rwose uba ubigezeho. Iyi rero ni Magic Media Rwanda, nk'ibisanzwe tugenda tukugezaho amakuru atandukanye abagenda avugwa hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Ngira ngo nkwibutse, niba ari ubwa mbere ugeze hano cyangwa se ukaba wari warahageze utarakora sabone, uyu ni wo mwanya mwiza wo kwiyunga n'Abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda bemeye kubana natwe kugira ngo amakuru atandukanye ajya abagereraho kugereka. Ngushimire rero nkubwire ngo amakuru tubagezaho, amakuru tugenda tubagezaho nakagaruka. Ciao ciao.